Surprise. Ese bigenze ute? Bigenze iki? Yo. Ya, ndapfuye. Yes. Ari. Twagiye. Are you playing? What type of plane is this? Turi ibigoryi. Iki gihe twahereye bweriye tukamwisa, njye agiye kwirira ahantu dufotoye ibiki, aha tujya iwabo. Uri kureka nkwereke. Urabona uno munsi n'uri nta kintu twari dufite, twari dufite gahunda yo kujya kubunga gusa. Kubunga? Eh. Tugire umunsi wo kureba keriya n'ubu tumugendeho. Wariyahuye, wakoze ibiki? Nanjye ariko noneho ubu uyu munsi tumusange iwabo, twahera kwa Kanyesibo, duhere kwa Kanyesibo tubaza iwabo. Izo nama ariyo. Reka turi kwa Kanyatsi tubaza Keriya, tugire ngo tubaze Keriya, hirya Keriya, ku mudugudu Keriya. Ah, noneho niyo ubona nifashe, noneho n'inda yanjye nkayisiga. Urangiye mfite ibanga mutazi. Aho umuduri wa muduri wagiye he? Nk'ibinini, ariko njye keriya mutwaye nagiye mu kinini kibyimbye ako kanya kariba yaje tujyeyo none. Oya, oya, we ntabwo inda yakubera. Kareke. Wabedwa no kwiyahura, tugende. Ariko burasa hariya. Kamwereke rero nanone hari amakuru namenye, afite igisaza cye hariya kiramanuka ingumi gikuramo iry'ibumoso. Kiragatsindwa n'Imana. Uri kumva cyitwaza amara, njye kamubwiza ukuri, tugiye gukiza hapaya ako kanya tube twigejeje mu rugo. Ntabwo twaca ku gipangu. Mukuru w'abahuze ku gipangu turebyeho gato tutahasanze mukuru we, twahasanga imbwa. Kimwe muri ibyo, iry'ibumoso ubwo nyine wahita uribura tu. Naryo ntiryasiga nese, ryasigara gute? Iry'ibumoso ryagenda si iry'iburyo rigasigara, ntibishoboka, ntabwo bibaho. Tujye kumureba. Reka tujye tujye na serege. Uyu munsi ninabona keri singa sinyigamba. Tujye dusore na serege. Ariko katubanze twige akaririmbo turi bumuture. Akaririmbo noneho turamubwira akaririmbo yanjye. Njye kanywereke akaririmbo njye ndi bumuture. Ndetse ubundi ndagenda nka ba bahanzi ba kera ba Riderman. Iyi, Riderman. Yo, ma chérie, narakubonye ndagukunda, umutima wanjye numva ibihaha biramanutse, iry'ibumoso riratakara. Urabifite. Urabibona naragukunze. Yo. Ma baby, ma love, nanamusome ariko. Iye. Wose uramuha akahe? Ngera akantu ndimo kumubwira. Keniya, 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 watumye niyahura. Aho. Ndapfa, ndapfera. Yo. Ya, ndapfuye. Yes. Ari. Twagiye. Please, can you tell me what you want from me? Kuko urabona ko nsigaye narabyimbye. Waragugaye ibyi, ndebera imboko noneho, ndebera. Ariko ikibazo noneho ikintu kimbabaza ni uko sister aba yasaze ngo ibiryo, ngo nsigaye ndya ibiryo byinshi. Ari ntabwo aba areba ukuntu waterura iki biba cyuma, birenze. waterura iki cyuma ukabura kugugaraho. Reba akaboko gake ako nawe utangiye kuzamo, ahubwo sipuri kabisa, dukomeze tujye umwitozo. Yo, umuntu simba umuntu ufite situza. Oya, muri iyi minsi njye nararahiye, nkibona ukuntu abahungu muri iki gihe basigaye barya abakobwa kuba bakoze. Rero ntabwo ubuhungu bwa masikini bwa bundi bwumye bwumagaye, usibye ko ubu ikintu kinsetsa ni ukuntu nkora ituza, nkakora akaboko, azajya kubona nkabona sister wanjye hari kamagara make, bwa bundi bumeze nk'ubuheto. Nzakica ariko uzabibona. Ariko se umuntu yabura byose, ukabura gukora umubiri? Tunyeganyege tugende tujye kwitamo ka récupération, tugaruke noneho nanjye tubyuzuza neza. Numvaga ameze ukuntu. Noneho muragiye, ntabwo mugaruka se? Ngenda njya he? Byahiye se? Ahubwo nsange bitaraye, ndaje ndi kwikatisha muri hood. Mana nyir'ingano mana we. Najya no kuganira murabona. Umva noneho ariko kumubona biragoye, ariko uyu munsi ndamutahana. Ndamutahana. Kariya aravuna. Aravuna. Reba umunara utumye ucika ijosi. Ndamubonye ubonye ko nciye agatenge, ibaza ari umugore wanjye, akajya amfurira ikariso, akajya amfurira Mugondo. akanamika Miami. mu bukwe babawe ni umwe. Hari ukuntu mugenda gutamika ngo. Akandi kantu twakishima twagira iki, musaza we uri hariya nimba azamwitwarira nicyo kibazo nanone. Oya ariko ubu yagiye, ubu yagiye, ubu yagiye. Ugenda kwivumbura ngo umutwe umugisha. Njye mama ajya numa ubunyobwa nkacaho nkabona biri kwirishwa ibyuma, ariko nyine nkaneka ntabwo baramenya. Ubu ngubu ano masaha baba bari kurya ibyuma bagiye. Ibyuma? Ubu bagiye. Ibyuma birabateza ibirayi. Oya. Cyangwa birabashesha. Bimwe baterura gutya. Baterura se amapoto. Bitera. Abiteri. Tujya kumureba. Tugende tugende gake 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 gake. Ariko nkumbuye uburyo bwiza ngiye kanywereka. Tugiye kumukorera iki? Agasiripurize. Ngiye kubara gatatu. Gatatu. Ntitusimuke umuhamagare. Urabara gatatu. Gatatu. Twagiye. Bireka gutinda ubundi twagiye. 1 2 3. Siripurize. Bigenze ute? Bigenze iki? Ari muri senda. Ashigenda. Erekana ntabwo ndi kureba. Urusenda rurakuriye. Rurandiye. Ngo ntabwo uri kureba. Kareba ibaye ibirori bihise. Erekana ntabwo ndi kureba. Ntabwo uri kureba. Keri wambabariye nanjye wenda nimba ari n'ibyo bisiripurize byanyu. Ibyo bisiripurize sinzabisubiramo. Wenda nanjye wamenyeho amazi ukamfa kuwumobera. Naho haba harimo insenda 100. Nanjye mpobera. Atihangana iminsi. Thank you.